hanyuma hari impamvu mpisemo kuba nakugezaho iyi nkuru. Ndatekereza ko ibitekerezo byawe biri buze kuza kuba byaba byinshi cyane. Ndakeka ko buri umwe wumvise iyi nkuru ari buze kuza kuba yaduha igitekerezo cyiwe. Reka dukore nka lifestyle, uburyo abantu babayeho cyangwa se imibanire y'abantu n'abandi. Hanyuma ni ibintu navuga ko bigize sosiyete uri buze kuza kuba watubwira ngo ese bimeze gute. Ibitekerezo byawe uri buze kuza kuba wabitwandikira muri comment, hanyuma utubwire ngo ese ibi bintu urabyumva gute. Mr Rwanda, kuri ubu ngubu reka nkugezeho aya makuru. Navuga ko ari ibintu biri gukomeza gukurura impaka ahantu henshi ndi kubibona, haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru. Navuga ko deba zabaye nyinshi cyane bitewe n'iki kintu cyangwa se bitewe na Mr Rwanda, anariyo mpamvu nkubwira ngo uduhe igitekerezo cyawe ukuntu ubyumva kuri wowe. Ni inkuru navuga ko uri buze kuza kuba wayumva mpaka irangiye. Ngira ngo nk'uko mubyibuka mu minsi yashize hari amajonjora intara mu ntara zigeze zitandukanye n'umujyi wa Kigali, ngira ngo niho basoreje, aho muri Kigali hiyamamaje abasore barenga ijana gutyo. Ngira ngo ni ibintu wibuka cyane ukuntu ibintu byagenze, nabikugejeho ukuntu aya marushanwa yagenze. Abantu baje gutungurwa cyane babona harimo n'abahanzi basanzwe bazi cyangwa se bakabona n'abantu bazwi b'abastari, bakabona abantu bagiyemo cyangwa se ugasanga n'abastari bari kugenda bavuga kuri aya marushanwa ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ngira ngo wenda hari nk'umusore wagiye muri iyi Mr Rwanda yiyamamarije mu mujyi wa Kigali yitwa Junior. Ni umusore umwe mu bagize itsinda rya Juda Muziki, ni abanyemando cyane hano mu Rwanda. Ni itsinda navuga ko ribizi cyane, umusore bamubonyemo. Hari n'abandi bazwi baba DJ bagiye bagaragara muri aya marushanwa, abantu benshi bakavuga bati ibi ntabwo twari tuzi ko n'abantu nyine baba stari bagira gutya bakabahaguruka bakaza kuba babyitabira. Ngira ngo wenda sinzi niba karagatwiko, murabyibuka cyane super manager yavuze ko aziyamamaza, ariko sinzi uko byagenze, nta marushanwa twigeze tumubonamo. Hanyuma n'umugabo wa muka perezida nawe yaravuze ati nanjye rwose muri ba rudasumbwa ngomba kujya kwiyamamaza. Usibye ko nawe yagize gutya aza kuza kuba yakora impanuka nyuma aza kuza guhura n'isanganya we na muka perezida ngo ahantu bari bicaye imodoka irabagonga. Yo n'andi makuru mashya niba utarigeze uyumva nyakugezaho ugomba kuza kwa wamenya, aho bahise bajyanwa mu bitaro. Ubona ko n'umugabo wa muka perezida nyine ubona ko niwe wagaragaye, muka perezida we ntabwo yigeze agaragara, ariko wabonaga ko ari umugabo nyine wuzuye ibisebe abantu bagize ubwo bacana. Ariko yanatangaje aravuga ati njye nakoze impanuka niyo mpamvu nitabiriye Mr Rwanda. Turacyari kuri Mr Rwanda, n'amarushanwa yatangiriye mu ntara y'Iburasirazuba, abantu bariyamamaza intara zose amajyaruguru n'umujyi wa Kigali, ubwo nenye n'umujyi wa Kigali. Hanyuma abantu bariyamamaza, hanyuma hari abantu benshi bagiye babikurikirana, hanyuma bamwe baza kugira umujinya baravuga bati noneho abasore ni ukuri kw'Imana, aho kugira ngo umuntu abe yagira gutya abe yajya gushaka amafaranga ari guteganya byibura no kuba yarushinga, aho kugira ngo abe yashaka amafaranga ibi bintu arimo ni ibiki. Ugasanga abantu benshi bari kugenda babigarukaho, nyine abantu benshi barabinenga baravuga bati ibintu rwose bati ibintu ntabwo tubona ko nyine umuntu ujya muri iyi Mr Rwanda rwose atari umuntu w'umugabo cyangwa se atakaba yavamo n'umugabo. Ngira ngo ni ibitekerezo byagiye bitangwa. Ariko kandi umuyobozi wa Imanzi Limited ni kampani itegura iri rushanwa rya Mr Rwanda yitwa Byiringiro Moses, yavuze ko ibi bintu bigitangira abantu batangiye kuvuga amagambo agiye atandukanye. Uyu mugabo yatangaje ko batorohewe cyane no kubona ibyangombwa byo gutegura irushanwa, ngo kuko inzego za leta zabanje gusuzumana ubushishozi mbere y'uko batanga uruhushya. Ngo kimwe mu bintu byabayeho cyangwa se bagendeye ngo ni uguha amahirwe
n'abasore cyangwa se igitsina gabo bakagiye amahirwe angana na yabashiki babo. Bakavuga bati kuba habaho Miss Rwanda ndetse hariho na Miss World, ngira ngo ni ibintu bisanzwe biba, ni ibintu bisanzwe biba. Abantu bakavuga bati rero aya ni amahirwe yashatse kuba yahabwa n'igitsina gabo kugira ngo nacyo kibe cyajya muri Mr Rwanda. Hanyuma n'ibihembo bateganyirije ngira ngo, ariko abenshi bagiye n'ubundi bavuga bati imodoka ya miliyoni 10 wasanga ari abantu benshi bari kuvuga bati karaka modoka tugomba kuba twakegukana. Ngira ngo harimo n'ibindi bihembo bijye bitandukanye byo bazahabwa ku muntu uzegukana iri kamba. Ngira ngo ni ibintu nagiye nkugeza ukuntu ibintu byagenze. Hanyuma aya ni amagambo Byiringiro Moses, umuyobozi wa Imanzi Limited, yagiye atangaza avuga ukuntu aya marushanwa ameze. Ngira ngo inkuru uri gukomeza kuyikurikira. Hanyuma bidaciye kabiri ibi bintu bibaye bagenda n'ubundi bakora amajonjora mu ntara zigiye zitandukanye. Umuhanzi Dani Vumbi yagize gutya arangije anenga abategura iri rushanwa, aravuga ati ibi bintu mbona atari ibintu bikwiriye. Mu magambo yatangaje yaragize ati igitekerezo cyanjye bwite, ati aba basore bahatanira ikamba ry'ubwiza bakabaye bahugiye mu gushaka ifaranga, ati kuko naje gusanga ubwiza bw'umusore buba mu mufuka. Bati akanama nkemuramaka kajye kabanza kubabaza umubare w'amafaranga ahwanye n'imitungo yabo. Benshi baravuga bati Avumbi iyi myumvire yawe ntago nyine ntabwi witse, bati iyi myumvire irakocamye cyangwa sirapfuye. N'abantu benshi baje kuza kuba bakwibasira Vumbi, baravuga bati Vumbi rwose ntabwo wagakwiye kuba wavuga gutya kuko ubu ngubu turi mu iterambere. Abantu bati ibintu byarahindutse, abantu bakabona ukuntu abasore bari kugenda bagira gute bafatana za nimero abantu baka, ariko benshi bakavuga bati turabona rwose natwe sinzi ukuntu ibintu bimeze. Bataba abasore bagakwiye kuba bajya mu mafaranga bakajya gushaka amafaranga, dore ko n'abantu bitegura ko bashaka abagore. Ati rwose ibi bintu ati sinzi ukuntu tubyumva. Abantu bamwe bajya ku ruhande rwa Vumbi, abandi bajya ku ruhande rwande rwaba basore bakavuga bati iki gikorwa n'abantu bateguye iri rushanwa ibi ni ibintu byiza cyane. Ngira ngo ibi ni ibintu byarangiye. Hanyuma muri uko kwibasira Dani Vumbi benshi bavuga bati turagushyigikiye, abandi bati ibintu turabona biteye intuza biteye asi. Ngira ngo ni ibintu byinshi byagiye bivugwa kuri aya marushanwa. Hanyuma bidaciye kabiri Imandwa nkuru nongera nkubwire Imandwa nkuru ibiri ivugiye. Ubwo aho ngaho mwamumenye umuntu wagize gutya aza kuza kuba yakwivugira. Ubwo mwamumenye yitwa Muganga Rutangarwamaboko. Imandwa nkuru ibiri ivugiye iravuga iti rwose noneho aho bigeze gufatirana utwana tw'udusore dushonje aho kutwigisha umurimo wadukiza inzara akadushora mu kwimaringa ngo ejo tuzasarura ubukungu witwaje u Rwanda. Ati ngi Imandwa nkuru y'u Rwanda kandi umupfumu ndareba mu ndagu ngasanga ari ubukunguzi. Ibi ni ibitekerezo yatanze kuri Twitter. Hanyuma mw'abantu mwe nyuma yahangaha noneho nk'ukuntu n'ubundi Vumbi byamugendekeye, benshi bajya kuri uyu mugabo abandi bajya kwa Vumbi. Bandi baravuga bati se none niba Imandwa nkuru yabyerekanye, hanyuma ni n'umupfumu akareba mu ndagu agasanga kuko ari ubukunguzi, akareba ukuntu ibi bintu bizagenda akavuga ati ibi bintu rwose ibintu ntago bihatse ikintu kizima. None abantu bari kugenda bashyigikira Mr Rwanda ni bantu ki? Bati se abantu bari kugenda bavuga ko Mr Rwanda yagakwiye kuba ibi bintu byakomeza kandi Imandwa nkuru cyangwa se umupfumu yarebye mu ndagu agasanga kuko ari ubukunguzi, hari abantu benshi bizerera muri iyi myemerere akavuga ati iyo umupfumu yabyeretswe ati abahayi.
abandi bati nibimandwa nkuri iyo yabi iyo yabyeretswe ati rwose ibintu nyine aba ari ubukunguzi ati aba yabyeretswe nyine ubwo aba yarebye ahazaza akavuga ati ni uku nguku ibintu bimeze. Abantu benshi batanze ibitekerezo baravuga bati koko ibi bintu Rutangarwamaboko yavuze nibyo. Bamwe baravuga bati koko kuba yaravuze ati aho kugira ngo abana b'u Rwanda bajya gushakisha amafaranga barebe kuba bagakwiye kureba uko bakwibeshaho ahubwo bagahugira mu kwimaringa angabwo n'imvugo yakoresha nanganye ndi kuzikoresha hanyuma aba bana bakajya muri Mr Rwanda kandi ari umusore wagakwiye gutekereza ejo heza n'umugore we ukuntu azagira umuryango no kugutunga kavuga ati societe wasanga nyine iri kugenda isenyuka umuntu nyine ariko atabimenya bitewe n'ibi bintu navuga by'inzaduka biri kugenda abiza. Abandi bati none se umusore mwiza wamureba gute koko bati se umwiza gute se wamubona se ukabona ni mwiza ati umusore mwiza ni ku ikofi ati ubwiza bw'umusore rwose ibi bintu wavuze ati ibintu rwose wavuze ibi bintu ni ibintu byiza cyane ni ibintu byumvikana. Abandi bati nimpamo ubu ni ubukunguzi hanga ni abantu bagiye bashigikira muganga Rutangarwamaboko ngira ngo ni ibintu navuga ko bimaze agahe bivugwa mu Rutangarwamaboko ubwe yivugira akavuga ati rwose abati ibintu ndabona rwose ndayamunda gunkasanga ibintu ari ubukunguzi ibintu nta cyiza bihatse. Abantu benshi baza kuvuga bati se noneho ibi bintu bimeze gute. Hari umunyamideri yitwa Dadide Maximo hashize iminota mikeya cyane ubwe nawe asubije uyu mugabo. Usibye ko benshi bagiye bavuga bati wasanga nyine ni imyumvire y'abantu ugasanga cy'abantu bari muri analoge cyangwa se ni iterambere nyine rigenda riza bati kuba nyine haba ayamarushanwa bati ni iterambere nyine riri kugenda riza turi kujya muri digital era bati na mpamvu abasore babareke biyerekane bati bareke bigire muri Mr Rwanda biyerekane biberekane ubwiza bwabo bati rwose ni iterambere abantu benshi bakagenda bavuga bati nyine ni ibitekerezo byinshi biri kugenda bitangwa. Dadi de Maximo ni umunyamideri ndabizi ko abantu bamuzi baramuzi cyane ni umunyamideri navuga ko nawe arakomeye cyane hanyuma yagize gutya aza kuza kuba yagira icyo abivugaho aho yagize ati njyewe simvuga rumwe na muganga Rutangarwamaboko wagize gutya aza kuza kuba yavuga nabi Mr Rwanda cyangwa se bamwe mu masore bagenda bitabira Mr Rwanda ariko hari n'abagenda bafata nyine udufoto b'abahungu nyine bafasha arama nimero bakavuga bati kuko urabona yatari inzara koko ibintu nk'ibyo ngibyo nyine byagiye bivugwa cyangwa ntago ari ibintu ndi honda nge ndi umunyamakuru amunarating ibintu byagiye bivugwa n'abantu benshi bagiye batandukanye ndetse n'ibitekerezo by'abantu benshi bagiye batandukanye hanyuma uyu munyamideri yagize uko asubiza uyu Rutangarwamaboko aravuga ati se none niba ari ubukene cyangwa se niba nta mirimo bafite ati wowe wabafashije iki niba ubona ko koko nta kintu bafite cyangwa se nta mirimo bafite agira icyo asubiza ati se none wabafashije iki noneho mu rwego rwo kuba babona akazi cyangwa se mu kuba bagira ikintu bakora akavuga ati ni abantu mwagakwiye ko mwareka Mr Rwanda ikabaho nyine navuga ko yafashe ku gahanga Rutangarwamaboko aravuga ati iyo mitekerereze yawe nyikubise hasi ati rwose ati ceceka ati kwa wakwita abana ngo ni ukwimaringa aravuga ati rwose ni iterambere ryaje aravuga ati njyewe ntabwo nemeranya nawe wowe uriho uracira iteka uru rubyiruko rwitabiriye Mr Rwanda ngira ngo ni ibitekerezo byinshi cyane byagiye bitangwa kandi nawe uri buze kuza kwa watwandikira muri comment utubwire ngo ibi bintu ese urabyumva gute. Navuga ko ari ibi bintu biri kugenda bivugwa Rutangarwamaboko aya magambo nyine yatangaje yifatira ku gahanga abana bitabiriye Mr Rwanda avuga ati rwose abati cye rwose nadebye mu ndagu nsanga ibi bintu ari ubukunguza tugasanga udusore kwimaringa ibintu nk'ibyo ngibyo
Ati rwose ibintu ntabwo ari sawa cyane, aho nubundi abantu benshi bari kugenda bavuga bati ibi bintu rwose mubireke, iri ni iterambere. Abandi bati rwose mwagakwiye kuba mwabareka, ni uburenganzira bwabo. Abandi bati rwose ibintu Rutangarwamaboko avuga nibyo, ndetse n'ibintu Vumbi yatangaje nibyo byo kuvuga ngo ni iterambere. Ntabwo umwana w'umusore yagakwiye kuba yajya kwimaringa, aho kuba yakaba ahugiye mu gushaka amafaranga akajya kwirirwa yazamura za nimero ngo nimero kanga, ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo ni ibintu uriho urumva biri kugenda bivugwa kuri Mr Rwanda. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Reka mbanze nkurarikire, niba utarakanda subscribe kandi subscribe, like, share ndetse na comment, kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru wowe mu mbere bagenda bazikurikira gatanu kuri gatanu. Astravista, Jah bless, Uwiteka komeza barinde.